ni mutubwirire ministeri w'ubuhinzi amanuke aze aduhagarikira akarere kavemwe ibi bintu nimba kubikora byarabananiye twagize amahirwe umubyeyi wacu perezida asarangatangishanga turashima rwose ko buri muntu n'umukene yagiye abona akantu ataragafite rafite gatonya ariko kugeza amagingo na ya karere niko kari gutuma umuhinzi adatera imbere cyangwa ngo azamuke kuvugisa igishanga bagisarangatanye nta munsi n'umwe meya yari bwakoresha inama y'abahinzi b'umuceri kugira ngo ababaze ati ni iki kibazo mufite ahubwo we yiherana n'inganda bagapanga ati twemeze igiciro iki n'iki kugira ngo natwe dusagure hi ayacu aba baturage bahinga umuceri mu gishanga cya Bugarama giherereye mu karere ka Rusizi mu murenge wa Bugarama baratangaza ko batewe impungenge no kuba umuceri ugiye kwera ugasanga undi musaruro muri stock wabuze abaguzi ibyo bavuga yuko akarere ariko kabyishye inyuma nk'uko babiso banura rwose ikibazo twebwe dufite giduhangayikishije cyane nuko kugeza amagingo nayo kuva twatangira kugira guhinga umuceri mu kibaya cya Bugarama nibwo bwa mbere umuceri ugiye kwerera mu wundi twe tukibaza ibi bintu hantu biva bikatuyobera ariko tukabona ibimenyetso simusiga ko ari akarere kabigira mu iki uruhare bose baragenda bakigumira mu biro ntibumve ikibazo umuhinzi afite ahubwo twavuga ahangaha twamara kuvuga ugasanga ni ibibazo ngo ati ngo amakoperative ngo niyo abiri inyuma kubabeshyera. Anga dufite amakoperative yacu akura neza. Kwari dufite umushoramari wihu waturukaga ihuye n'ubundi yarafite muri koperative yarafitemo kontara y'abasomati. Kontara abasomati twahingiye kuri 552. Noneho batmaze kwiga ibiciro habayeho ikintu cyaturutse mu karere kiza kimukumira ko atagomba kugaruka ahubwo batangira gusa naho bamwita umwambuzi ko yaje kwiba imisoro ya karere urebye usanga akarere gapanga n'inganda ku nyungu bunguka ku muceri kuri purusa bagakanda umuhinzi bamara gukanda umuhinzi noneho bo bakarutira amafaranga ku nganda kubera ko arizo bishyikiraho babona ko batakanda umuhinzi ngo amwaka amafaranga ariko iyo bakanze umuhinzi bahita barutira amafaranga hehe ku nganda ni mutubwirire ministeri w'ubuhinzi amanuke aze aduhagarikira akarere kavemwe ibi bintu nimba kubikora byarabananiye bahuye n'ikibazo gikomeye mugeze ku mahanga ari yose ubu ngubu aracyarimwe imiceri abahinzi baririye barimara kugira ngo bahinge no twaba dufite ikibazo giteye gutyo tukibaza nimba iyi sezo turangije umuceri waranze kugurwa uri mu murima wehe bizagenda gute iyo ugiye mu ruganda umuceri mu ruganda usohoramo kuri 640 twebwe batugure kuyisezo batugure kuri 310 iyo ubaze uhita ubona byonyine ubwabo bunguka iyo usesereye rero yurebye intandaro y'ibi bintu byose ubona ikibazo dufite ari akarere niko katunyunyuza rwose kuva isi yaremwa kuvugishanga bagisarangatanya twagize amahirwe umubyeyi wacu perezida asarangatanya igishanga turashima rwose ko buri muntu n'umukene yagiye abona akantu ataragafite rafite gatonya ariko kugeza amagingo na ya karere niko kari gutuma umuhinzi adatera imbere cyangwa ngo azamuke kuvugisa igishanga bagisarangatanye nta munsi n'umwe meya yari bwakoresha inama y'abahinzi b'umuceri kugira ngo ababaze ati ni iki kibazo mufite ahubwo we yiherana n'inganda bagapanga ati twemeze igiciro iki n'iki kugira ngo natwe dusagure hi ayacu ahangaha akarere karamanuka kandi mu gihe turi guhinga ntibavuga ngo turahari ahubwo wabona umuceri weze uturahari wagira ngo umuhinzi wo mu karere ka Rusizi wagira ngo nta gaciro afite impamvu umuyobozi w'akarere azino aho kugira ngo azavugira umuhinzi ahubwo akaza avugira inganda ko ngo barundi mushoramari babuje kuza kugura waturukaga ibutare waguraga abasumate n'ubu basumate ziri cyahari zose bakomeza batabaza inzego zitandukanye ko zabafasha muri iki kibazo zikabakiza ubu bukene bubugarije baterwa no kuba uyu musaruro wabo ugiye kumara igihe kingana n'amasezo atatu muri depo cyangwa se akarere kakaba kashyiraho amatangazo yamamaza ubwiza bw'umuceri wabo ndetse anahamagarira ba rwiyemezamirimo kuza kuwugura icyo nsaba nyakubahwa perezida wa repubulika cyangwa intumwa yiyo niko yayihama baza rwose bakareba ukuntu baturenganura ubu ngubu abana kwiga n'ikibazo tabare mutubare mudushikirize iki kibazo kuri nyakubahwa perezida wa repubulika baduhamagariza izindi nganda nta munsi n'umwe bari bwatanga itangazo kuri radio ati mu kibaya cya Bugarama hari umuceri mwiza kandi uryoshye ufite purusa nziza abashoramari bifuza kugura bamanuka bakawugura iryo tangazo ntiturabyumva Ephrem Kayiranga n'umuyobozi w'akarere ka Rusizi ku murongo wa telefone tuvugana tubwiye ko ari mu nama gusa Kankindi Leonsi umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe ubukungu n'iterambere ku murongo wa telefone yabwiye BTN TV ko ikibazo cyabaye inganda zimwe na zimwe zaguye mu gihombo ngo ndetse n'uyu mushoramari watwaraga basimati aba baturage bafite w'ikibazo nawe nizo mbogamizi yagaragaje hari umusaruro watinze
kugurwa n'inganda kubera ko inganda ubu ngubu nta bushobozi zifite. Ni ikibazo gisa nkaho kiri rusange mu gihugu hose. Ikibazo cy'uwatwaraga umuceri wa basimati bimeze bite ko ngo mwamuhagaritse? Nta wigeze amuhagarika, bise bari kumuhagarika ngo bigende bite. Kimwe n'abandi bose agomba kuba afite ikibazo cy'ubushobozi. Mwasanze ntabwo afite? Turamuhamagara natwe akatubwira ko azaza, atubwira ko agishakisha uburyo bwo kuza. Ariko urebye wenda situation isanzwe y'inganda hose mu gihugu ko bagaragaza ko nta bushobozi cyane ko uretse na basomati n'uwo wundi nyine utararangira, dutekereza ko ari ikibazo cy'ubushobozi kuko yari afite amasezerano yasinye abaturage bagiye no guhinga. Twagerageje kuvugana na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda kugira ngo tumenye niba koko iki kibazo baba bakizi n'icyo bagiye kugikoraho. Gusa inshuro zose ku murongo wa telefone twashatse umuyobozi mukuru ushinzwe inganda z'imbere mu gihugu ku murongo wa telefone ntibyadukundiye, ubwo bazagira icyo bavuga kuri aya makuru tukazabigarukaho mu nkuru yacu itaha. Ikibazo cy'ingaruka z'ubukungu COVID Ibarushimwe Bihoyiki Kevin Christian, BTN TV, mu karere ka Rusizi wo mu burengerazuba bw'u Rwanda. Ibarushimwe Bihoyiki Kevin Christian, BTN TV, mu karere ka Rusizi wo mu burengerazuba bw'u Rwanda. Byabaye amabera yaburiwe izina haba mu nshuti, abaturanyi ndetse n'umuryango. Ni nyuma yo kumva inkuru y'akababaro ivuga iby'urupfu rwa Habumuremyi Dieudonné, umugabo w'imyaka 42 y'amavuko, mbere yuko uyu mugabo yitaba Imana mu masaha makeya yari yatambutse, yari yiriwe mu mirimo ye nk'uko bisanzwe. Ibintu byatumye twifuza kumenya niba hari icyaba cyishe inyuma y'urupfu rwe, twahise tunyarukira mu kigo yakoragamo ngo twumve niba hari ibibazo yari afite bishobora gukomokamo urupfu rwe. Amakuru twahawe na mugenzi we bakoranaga nuko bagiye ku kazi ku gihe barakorana, bigeze saa tanu bahana uburyo bwo gushiftinga, hanyuma bigeze saa saba aramuvugisha baravugana, saa munani arongera umuterasi baravugana, hanyuma saa kumi n'imwe bibaye n'igice ajya kumureba, noneho aragenda aramuhamagara cyane burakeye saa kumi zigiye kugera dukorera raporo mu gitondo, hanyuma ntiyitaba, abonye atitabye ajya guhuruza nakwita kwa shefu wawo. Umwe mu bo bakoranaga hari ibyo yadutangarije. Kozi se nk'umukozi mwakoranaga ni iki mutekereza cyaba cyatumye yitaba Imana? Nta kintu natekereza cyatumye yitaba Imana kuko nta bugwayi nari muziho. Ubwo rero sinapfa kumenya ngo ni igiki cyamwishe. Nta makimbirane se yajyaga agirana na bagenzi be, yaba mu bakozi cyangwa se abandi bantu bakora hanze hano? Ni ukuvuga ngo kuva yatangira akazi hano nta muntu umwe bari batongana, nta muntu n'umwe bagirana amakimbirane, nta n'umuntu bigeze batikurana nibura ngo bapfe n'akantu gatoya. Ntabwo nakeka yuko ari umuntu wamwishe kuko nta kimenyetso na kimwe cyagaragaraga. Nyuma yo kumva ibi twakomeje kugira amakenga ku bijyanye n'uru rupfu rw'Amayobera, niko kubaza uwo bari bafatanyije akazi mu masaha yapfiriyemo, nawe hari ibyo yadutangarije. Amasaha mbiri saa tatu gutyo n'igice abaheraga barataha, tukabitsikaga akazi kacu k'ubuzamu, turagenda turi hagati yicana hano na nyine yicana hano, noneho twumvaga ikinamico, ikinamico iza kurangira, noneho imajije kurangira ubwo arara hano kuri iyi site hano muri iri nye hano, nanjye nkarara mo hari ahijya, ubwo umwe agiwe undi agiwe, ubwo byaje kugera mu masaa saba ndavuga ati Habumuremyi, ati bimeze bite, ati ni sawa, ubwo ndongera nikomeza akazi kanjye. Noneho ubwo naje gutambika ageze saa kumi n'imwe ndavuga ati Habumuremyi, ati bwakiye neza, numva nagavuze, ndavuga ati Habumuremyi Habumuremyi, numva nagavuze, ndavuga ati ubona agatotsi kamutwayeho bukeye, ati kuva gusa ari bukeye. Noneho nuko bigeze saa kumi n'ebyiri ndavuga ati Habumuremyi Habumuremyi wapi, nuko ndanyeganyeza cyane wapi, nibwo nahise nzamuka njya kuri umugabo kureba Mishiri, ndabwira ati Habumuremyi yaryamye none abakozi b'amanywa bagiye kuhagira, wapi nanyeganyeje wapi byanze.
Nyuma y'uko twatangarijwe na bamwe mu bakoranaga na nyakwigendera, twagerageje kumva icyo n'umufasha wa nyakwigendera yaba avuga ku bijyanye n'urupfu rw'umugabo we, ndetse niba hari ibibazo by'umwihariko yaba yarafite bishobora kumutera urupfu. Ubujye nakira urupfu rw'umugabo n'uko rwantunguye, ntabwo yigeze arwara. Icyo naruvuga n'uko yavuye mu rugo imima yose amaze kuyisura arambwira ati ndagiye kwa muganga, banabo barabiyoye bambwiye ko nta kintu bari kubona. Bamaye ufasha bwo gushyingura n'amafaranga yo gutunga umuryango. Mva ntacyo nacyo bakishimiye ko nta muntu wamwishe arupfukwizanye. Nyuma yo kumenya ko nyakwigendera apfuye ari mu kazi, twashatse kuvugana n'ubuyobozi bw'uruganda ndetse no kumenya icyo amategeko ateganya mu gihe umuntu aburiye ubuzima bwe ari mu kazi. Ni ukuvuga ngo yari mu bwiteganyirize. Ibyo nabyo turakora declaration y'ubwiteganyirize. Hanyuma ndetse yari no muri ejo heza. Nteganya kubyo. Nyeka ko nabyo byazafasha umuryango we. Akarere ka Gakenke, Umurenge wa Muhondo, Eric Nshimimana ku bwa BTN TV.